ikaze ku rubuga iyunguri muri ikiganiro iyungure cy'uyu munsi tugiye akungurana ibitekerezo kuri byinshi cyane cyane ibibazo bitandukanye dusanga byugarije isi ariko ugasanga n'ahandi wacu mu Rwanda ntabwo bidusiga uyu munsi tugiye kuganira ku makanseri cyangwa se ku ndwara z'abagore zitandukanye ariko cyane cyane twibanda kuri kanseri zikunze gufata abagore muri rusange ese kanseri irizana ese ubundi kanseri ni iki ariko twibanda cyane izi kanseri maze kubabwira ese iravurwa igakira ese abayirwara cyangwa se abafite ibyago byo kuba bayandura nabameze bate niyo mpamvu muri aka kanya ndi kumwe na Dr. Ndizeye Ntwari Dr. tubaye kaze kurumukoze cyane impamvu namutumiye rero ashinzwe ibijyanye nyine n'ababyeyi ubwo nuvuga ngo umugore utwite gukurikirana umugore utwite kugeza abyaye bivuga ngo nizo ndwara zose afite icyo aza kuzitubwiraho Dr. Ntwari ndagira ngo utangire utubwira amakanseri akunze kwibasira abagore nayahe murakoze cyane ubundi kanseri nuvuga ngo utunyabuzima turi mu muntu tuba twakuze mu buryo mu gifaransa babyita anarchique noneho bigatuma habaho ikibyimba none icyo kibyimba kiba cyakomeza gukura cyangwa kikagaba amashami no ku zindi ngingo aho niyo twita metastase nubwo ngo buri rugingo rwose rushobora kuba rwagira kanseri ubwo rero twibanze cyane ku z'abagore iza ku mwanya wa mbere buriya ni kanseri y'inkondo y'umura agakurikiraho kanseri y'amabere ariko buriya n'umura cyangwa uterus nayo ubwayo ibifite amakanseri yayo ndetse n'udusabo tw'intanga natwo tugira amakanseri ahangaha rero umuntu ashobora kwibaza byinshi fretse kugira ngo umuntu ubundi arware kanseri cyane cyane tuvuga cyane kuri iyi nkondo y'umura biba byagenze bite irizana nibyo mu muryango biba byagenze bite kugira ngo umuntu yatakwe na kanseri y'inkondo y'umura kanseri y'inkondo y'umura ifite umwihariko kubera yuko ikizwi kugeza ubu ngubu cyane cyane ni ubwandu bwa virusi yitwa HPV cyangwa Human Papilloma Virus. Ni ukuvuga urayandura mu mibonano mpuzabitsina noneho ishobora gukira ariko ishobora no kugumamo by'igihe kinini ikaba yahindura izo serire zo ku nkondo y'umura noneho hamwe n'igihe ukazasanga ushoboye kugira kanseri y'inkondo y'umura. Umuntu yayisuzuma gute Dr. Wenda tunayikombine cyangwa se tuyihuze na kanseri y'ibere usanga abantu bavuga bati twarabirebye muri YouTube cyangwa se twabibwiwe n'abaganga batandukanye ubundi si ngombwa kujya kwa muganga bisaba kwisuzuma ndavuga nka kanseri y'ibere ngo itumvishije makabyimba icyo gihe ntayo uburwaye nanone tukabihuza na kanseri y'inkondo y'umuntu umuntu ashobora kuyisuzuma cyangwa bisaba ko ajya kwa muganga niba ariko biteye se umuntu yajya yo kangahe mu mwaka cyangwa mu gihe kingana iki na makansira biratandukanye ubundi ngenda mvuga ariko yose afata abagore ndagenda mvuga imwe ku yindi ubundi intego ni ukwisuzumisha mbere y'uko urwara kwa muganga hari umugabo n'ubacyari n'uwabwiye itandukaniro hagati yo kwivuza no kwisuzumisha nduvuga kuri izo kanseri biba byiza yuko wakwisuzumisha kurusha uko wayivuza kuko iyo wisuzumishije ushobora kumenya ko hari ikibazo imbere y'igihe ariko iyo uje kwivuza hari igihe usanga amahirwe yo kuba bagufasha ugakira aba yagabanutse mpereye kuri kanseri y'inkondo y'umura yo bisaba kuyisuzumisha ni ukuvuga ngo umuntu wese umaze kugeza ku kigero cy'imyaka 21 ubu ndavuga igitsina gore aba agomba gutangira kuyikoresha hari uburyo bwinshi bwo kuyisuzuma mu Rwanda hari iyo bita VIE cyangwa visual inspection ni ikoreshwa mu bigo nderabuzima n'ahandi ariko aho nkora by'umwihariko kuko dufite abaganga bazobereye mu bintu byo gupima utunyama reka byite gutyo yego ubwo ndavuga muri legacy twebwe dukoresha icyo bita sitoloji cyangwa pap smear ni ukuvuga
ku mwana wese cyangwa kubona bitungo baragonda baruta bafite imyaka 21 umuntu wese ufite imyaka 21 bagomba kwisuzumisha ubwo kwisuzumisha abasabwa icyo gihe niyo cytologie cyangwa pap smear nuvuga umuganga arebamo agafata utwo tunyabuzima turi ku nkondo y'umura akadushira kuri lame noneho patologist kaza kuzisoma haba hari ikibazo akaba yakivuga n'uburyo n'uko cyitwa iba ari step ya mbere izo cytologie zikorwa kugeza ku myaka 29 hejuru y'imyaka 30 icyo gihe bari iyo cytologie ariko iri kombine na HPV nuvuga ngo iyo go test kwa lebyiri nizo ziri konseye kugeza ku myaka 65 ubwo hejuru y'imyaka 65 ushobora kudesida yuko utari bwongeye kugisuzuma nubwo ubundi muri icyo gihe ariho risk ziyongera cyane bitewe n'uko mu myaka 10 yashize mwakoze histology nk'eshatu mugasanga zose ziri negative icyo gishobora kurekera gusuzuma umuntu uri hejuru y'imyaka 65 umuntu uri hejuru y'imyaka 65 ushobora kurekera kumusuzuma niba warakoze iyo co test ebyiri ugasanga ziri nta kintu cy'abnomo kirimo icyo gihe nabwo ushobora gufata icyemezo cyo gutongera kumusuzumisha ubwo ndabisubiraho atagiruza kunyumva nabi ngo uvuge ngo ejo y'imyaka 65 ntabwo ngomba kwisuzumisha ngomba kutisuzumisha niba barasanze izo kriteri navuze ejo warazikoresheje nubwo ngo umuntu usanzwe yakoresha pap smear cyangwa akoresha pap smear iri kombine na HPV testing byombi byabibaye negative inshuro ebyiri icyo gihe nashobora gufata icyo cyemezo cyo kutongera kwisuzumisha ubundi se iyi ndwara uretse kuba umuntu yayisuzumisha nk'ababagana batandukanye mubona wenda imibare ntabwo wajitwaje uyu munsi ariko ubona bihagaze bite hari amakuru agenda atangazwa rimwe na rimwe atanafitiwe gihamya ako kanseri y'inkondo y'umura igenda yiyongera abayirwara bagenda baba benshi ndetse na kanseri y'ibere hatinda ndimo ndazihuza cyane kuko usanga arizo ndwara ziteye arizo kanseri zitera ubwoba abagore bihagaze bitu uyu munsi imibare particulier mayo Rwanda sinyizi buriya bo muri abisi bashobora kuzabidufashamo kubidufashamo ariko iyo muvuze yuko kanseri zigenda ziyongera nge ntekereza ikintu kimwe menye ubushobozi bwacu bwo kuzimenya zigenda ari bwo bugenda bwiyongera ntabwo ari uko hari icyorezo cyitwa kanseri cyaje hariho nigeze kuganira nawe ndamubwira uko kanseri ziyongera tuzibona ni nako amarozi cyangwa ibirego by'amarozi mu midugudu bigenda bigabanuka ubwo kera twabonaga umuntu yagize urushwima tugatangira tukavuga ngo yararuzwe kandi bishoboka ko yaba afite kanseri y'umwijima cyangwa kanseri yo kudusaba utwinanga ni ukuvuga ngo reka ziyongere ko tutangiye kumenya kuzidiagnostika cyangwa kuzimenya noneho n'induru z'amarozi zigabanuke yego ni ukuvuga abantu basigaye babyitabira koko kwisuzumisha kanseri y'inkondo y'umura ntabwo navuga yuko ari ku kigero gishimishije kuko biracyakeneye ubukangurambaga hari benshi bifuza kuba babikora ariko ugasanga bakunda gukora n'ubushobozi uvuga igiye muri gahunda zisanzwe za check-up bikaba bizwi n'amasiranse y'ubuvuzi akaba bizwi ko agomba kwifashamo abantu byaba ari byiza cyane kuba ngo umubare wakwiyongera kuko ubushakashatsi bwagiye bukorwa hirya no hino bwagaragaje yuko iyo tuvuze prevalence ni ukuvuga umubare w'abantu bagwaye wagiye ugabanuka kubera izo za pap smear zagiye zikorwa ndetse n'impfu zituruka kuri kanseri tuvuge inkondo y'umura cyangwa iy'ibere zagiye zigabanuka kubera ko zagiye zigaragara hakiri kare ese izi kanseri zombi zijya ziba izo mu muryango handavuga kwa kundi umuntu ashobora kurwara indwara runaka bakavuga ngo ni hereditary cyangwa se kubera ko abantu bo mu muryango bayifite nanjye niyo mpamvu nayirwaye bijya bibaho
Yego, kanseri y'ibere. Kanseri y'ibere hazamo connotation genetique. Nkuvuga ngo iyo uwo muvukana cyangwa se umubyeyi ubabyara iyo yigeze kwigiramo muri kuri risk yo kuba mwayirwara. Ikindi umuntu ashobora kwibaza Dr. Kanseri cyane cyane izi turimo turavuga zifata abagore zirakira. Zirakira ariko bisaba yuko abantu bazibona hakiri kare. Kuzibona hakiri kare bivuze ubu kuzidiagnostika hakiri kare. Uko ugiye gukoresha igifaransa birimo birangura kugenda bihindura mu Kinyarwanda. Ni ukuvuga ngo kubona kanseri hakiri kare ikiri kuri site yayo iyo twita site primaire amahirwe yo kwikiza abahari. Bivuga ngo no gukangurira abadukurikiye kuri urubuga ko bagomba kwisuzumisha nta kimenyetso. Bagomba kwisuzumisha niba kifuze. Ubu dufite ibitandukanye muri ubu buryo. Iyo rero umuntu abagannye mugafata icyo kizamini watubwiraga mugasanga ararwaye, ni ubuhe buvuzi bw'ibanze mubanza kumuha nk'abaganga mukurikirana ababyeyi? Kugeza uyu munsi indwara iyo ari yo yose iyo bakubwiye ko arwaye indwara runaka, icya mbere yifuza kumenya ni amahirwe afite yo kubaho. Cyane kanseri. Ni ukuvuga ngo icya mbere ni ukumutegura kwakira uburwayi bwe, ubwo buvuzi bw'ibanze tumukorera, no kumenya amahirwe afite yo kuba yabana nabwo ndetse no kuba yakira. Ibyo ni byo tubanza tukamwereka, noneho tukamuyobora aho ashobora kubona ubuvuzi ushobora kumufasha kugira ngo ashobore kwikira. Hari abatinya ugasanga aravuga ati barimo barambwira ko urwaye kanseri kandi abagiye bakira bose bagiye bakirira hanze y'u Rwanda, nyamara dufite amavuriro atandukanye, dufite za Butaro, dufite ahantu hamaze gufasha benshi kandi rimwe na rimwe bakanakira. Ni iki mwababwira cyane cyane abagifite iyo myumvire yo kumva ko niba nta bushobozi afite atakira kanseri cyangwa se atahabwa ubufasha? Ikintu cya mbere nabwira abantu ni uko ubuvuzi mu Rwanda bwagiye butera imbere. Ndangiza ikiganga ubu ndavuga muri 2004 na 2005 hari ibintu bitari bihari n'ubushobozi bwo kumenya yuko urwaye kanseri bwari buri nta n'ubwo ari buhari. Kuko nibuka ko twari dufite umupatologist umwe gusa uri i Butare. Urumva igihugu cyose sample zose zo mu gihugu ntiyapfa kuzisoma ngo zazirangize, bivuga yuko wanayisuzumaga ukazabona ibisubizo byararangiye. Ariko uyu munsi uretse no kuba tumaze kugira benshi, ahubwo dusigaye tunaforoma abantu muri patoloji. Ubwo ngo ari abaspecialist barimo gusohoka muri University y'u Rwanda muri patoloji. Hagati aho ngaho na serivisi zariyongereye. Buriya hari abajyaga hanze bagiye gukoresha za radiotherapy. Kanombe uyu munsi irakurikirana abafite kanseri y'inkondo y'umura baba bakoresheje na radiotherapy kandi rwose success rate iri hejuru. Urakora igikorwa gishimishije cyane. Iyo tuvuga rero ko izi kanseri zifata abagore cyangwa abantu babyaye, watubwiye ko kuva ku myaka 21 rwose umuntu agomba kwisuzumisha kugira ngo amenye aho ahagaze. Ariko hari igihe abakobwa, ndavuga abakobwa bakiri bato utarashaka utarabyara, yumva ko bitamureba. Ni ukuvuga igihe cyose uzi yuko washoboye kuba, kuko nko muri risk factor mu mpamvu zishobora gutumiza ngo tutabivuzeho harimo kuba waratangiye imibonano mpuzabitsina ukiri mutoya, imwe muri risk factor ya kanseri y'inkondo y'umura. Kuba warakoze imibonano mpuzabitsina n'abapartner batandukanye benshi nayo ni risk factor. Kuba warabonanye n'umupartner wagize n'abapartner benshi nayo ni risk factor. Ubwo ni ukuvuga ngo byose biterwa n'uburyo wowe ubwawe wisitiwa kuba waba ufite risk runaka. Niba wumva ukiri umukobwa utarabyara ariko ukabuzi yuko watangiye guhura n'abagabo ukiri mutoya, ni ukuvuga ngo ku myaka 21 byari bigeze ko wava kumenya uko uhagaze. Sida ubwayo buriya ni risk factor. Ubwo simvuze sida yonyine, ibintu byose bishobora gutuma iminiti y'umuntu igabanuka.
nayo ni risk factor. Birashoboka ko ushobora kuba ukiri mutoya waraburanye n'abagabo kandi warananduye nako gakoko, cyangwa se hari n'imiti ituma ufata imiti ituma immunity yawe igabanuka, wagakwiye nabwo kuba wagerageza kuba wagana serivisi Dr. Ubundi twibanda cyane kuri iyi kanseri twakomeje kugarukaho y'inkondo y'umura ku muntu ushobora kuba ataragize amahirwe yo kwisuzumisha. Ubundi ni ibihe bimenyetso by'ibanze ashobora kugira akavuga ati Dr. Intwari yatubwiye gutya na gutya wasanga ariko bimezerekanye rukire kwivurisha? Ikimenyetso cya mbere kigaragarira abantu benshi ni ukuva. Kuva amaraso mu gitsina. Urumva niba hari ikibyimba kuva ngo hari n'igisebe utangira ukava. Ariko hari benshi baza bafite ikimenyetso cyo kuba hari uruzi rumanuka kandi utaruhumura neza. Icyo nacyo ni ikindi kimenyetso. Hari ugutakaza ibiro. Nta kindi kintu ifite aho bihuriye. Ariko ibyo bimenyetso byose nk'uko nabivuze si byiza kuza kwivuza kuko wabibonye. Ushobora kuza kwivuza wabibonye. Hajya avuga ngo amazi yarenze inkombe. Yego. Ni ukuvuga ngo uba ugomba kuza kwivuza mbere kugira ibyo bimenyetso. Ukabishyira muri gahunda zawe. Ni ukuvuga hagati iyo ukoresheje cytology yonyine, ubwo ndavuga kuri ya population iri hagati y'imyaka 21 na 29, uba ugomba kwikoresha buri imyaka 3. Urumva si ikintu kigoranye. Kuza uyu munsi ukazongera nyuma y'imyaka 3 si ibintu bigoranye. Iyo ukoresheje pap smear ugashyiraho n'iriya HPV, ugomba kuzongera nyuma y'imyaka 5. Ntabwo ari ibintu bigoranye. Keretse uramutse ubaye urwaye ziriya ndwara, ubwo ndavuga SIDA cyangwa se ziriya ndwara zose zituruka kuba imiti yawe yagabanutse, aho bigusaba kwikoresha buri mwaka. Kandi kumenya ubuzima bwawe buri mwaka ndumva nta mpamvu. N'imodoka zikigera muri control technique buri mwaka. Aha, tumaze kubona rero uburyo iyi kanseri ifata, uburyo isuzumwa, ibimenyetso byayo, ariko se birashoboka ko umuntu yayirinda? Uburyo bwo kuyirinda buhari ni bubiri. Hari ziriya nkingo. Ziriya nkingo duha zitangwa za HPV. Kuko HPV nk'uko nababwiye niyo ya mbere itera kanseri y'inkondo y'umura. Kuvuga ngo primary prevention ni iyo ngiyo. Ariko za mpamvu zose navuze hejuru nazo tugomba kuzitaho kugira ngo tuzikanguriraho abantu. Buriya ntugomba gutangira kubonana n'abagabo ukiri umwana mutoya, kuko nayo ni risk factor. Ziriya gahunda Leta ikora zo kubuza abantu guhohotera abangavu zibarinda byinshi, ubwo harimo n'iyo kanseri y'inkondo y'umura. Ikindi kugira abapartenere benshi nayo ni risk factor. Urumva yaba umukobwa cyangwa umuhungu afite abapartenere benshi, umunsi azajya ku mupartenere umwe ashobora kuzamwanduza. Kuvuga ngo nabyo ni risk factor umuntu agomba kwirinda. Ubukangurambaga bwo kwirinda SIDA nabwo buriya ni ingenzi, kuko nababwiye yuko yongera risk kuri yo. Ubwo ubundi buryo rero ufasha umuntu kwirinda ni iriya pap smear irebire. Ko pap smear cyangwa ko test, uyu mvuze ko test ubundi uravuga pap smear hamwe na HPV. Dr. Tugana ku musozo watubwiye ko mu bitera iyi ndwara harimo kuba ufite partners benshi n'ibindi bitandukanye, ariko se gusanga hari abantu bihaye Imana cyangwa se batigeze babaho no muri ubwo buryo, ugasanga icyo kibazo barakigize aho no ku taba utarabibayemo n'ibishobora gutera iyi kanseri? Byangora gusubiza icyo kibazo, kuko sinshobora gushinja kandi sinshobora gushinja umuntu. Ariko twebwe nk'abaganga icya mbere tuba dushaka ni ukumenya gusa ko warwaye no kumenya icyo cyagufasha. Izo risk factor twavuze ni imwe mu bintu byagiye bigaragara, ubwo hari n'izindi bushakashatsi buzagenda buvumbura kera.
Dr. Ntwari tugana ku musozo ndagira ngo umuganga ubimazemo n'imyaka myinshi ukurikirana abagore umunsi ku munsi ibibazo bitandukanye bagenda bahura nabyo niki wababwira cyane cyane mu guhindura imyumvire kuko umugore arabyuka akabwira mugenzi we atari ko urajya kwivuza ushaka iki nta kimenyetso ufite kwa kuva muganga yavuze nta kufite y'amazi anuka ntayo ufite nta kibazo na kimwe wari koze kwibera ukuntu bajya badukangurira ko umuntu ashobora kwisuzuma cyane cyane kugira ngo amenye ko afite ikibazo kibere ngo karikora ku ruryamye ibyo ni ibintu bitandukanye bigenda bitangwa n'abantu batari n'abaganga nkamwe ariko ugasanga kubera ko bikwirakwiriye birihuse cyane kandi urabizi ko burya ibihuha cyangwa se inkuru zidafite ubushakashatsi zihuta kurusha niki wababwira kugira ngo twirinde kurwara izi kanseri z'abagore yewe niba zinadufashe dushobore kuzivuza hakiri kare cyane cyane ko byagaragaye ko zikira ni ikibazo cyoroshye nshobora gusubiza mu ijambo rimwe ni ukwisuzumisha ni ukwisuzumisha mbere y'igihe utararwara ntabwo ugomba gutegereza ibyo bimenyetso ahubwo ugomba gutanga ibyo bimenyetso yuko bigaragara ni ukuvuga kanseri y'ibere irasuzumwa kanseri y'inkondo y'umura irasuzumwa kandi abaganga barahari bashobora kuba bagufasha no kugira inama igihe cyose byabikenewe reka tugushimire cyane Dr. Ntwari ndizeye wakoze cyane kwitabira ubutumire kuri uru rubuga Ingure ni byinshi cyane rero twungutse ni byinshi cyane Dr. Ntwari atubwiye cyane cyane ku bijyanye n'izi kanseri zikunze gufata abagore kanseri y'ibere ariko twibanze cyane kuri kanseri y'inkondo y'umura birashoboka ko ushobora kuba uyifite utabizi ariko ntabwo ugomba kuyicarana inama tugiriye ni ukujya kwisuzumisha kugira ngo tumenye niba tuyirwaye kandi icyo tugaragarije dora tunagaragarizwa n'abandi baganga nuko iyo wisuzumishije hakiri kare iyi kanseri ikagaragara byanze bikunze baragufasha ugakira abaganga baragufasha ugakira abwirwa benshi rero akumva beneyo nyamuneka duhaguruke twisuzumishe kugira ngo tumenye uko ubuzima bwacu buhagaze nituba turi bazima bizaba ari amahire nituba turwaye abaganga nka ba Dr. Ntwari ndizeye badufashe kugira ngo indwara cyangwa se kanseri dufite zishobore gukira